So one of the things actually we are expecting the president to help us is to ensure that there are bilateral relations or talks with his counterparts, the president of Rwanda, the His Excellency Paul Kagame, because many of our people lost their businesses, lost their properties, and actually even the people living across the border were affected greatly. Our president has forgiven almost every sinner, even the worst sinners, Bishabantu. Nyakubahwa turagusaba. Niba Kayihura aragushobereje umubabarire. Turakwinginze nyagasani niba aragushobereje umubabarire. Turapfukamye ducishe bugufi imbabazi zawe turazizi nta byaha bitababarirwa kusa. Ni Imana yaratubabariye itwohereza umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho. Kayihura is the only person and Mateki who have been mobilizing for NRM 100%. Turakwinginze nyagasani. Mwanshabo nkale Kayihura. Umuryango mugari wa Gisoro wicaye uyu munsi. Mwanshabo kandi kare n'umuntu witwa wa movement Munonga. Kandi kare ni umuntu wacu wa movement cyane murabizi ibyo akoraga Gisoro. Nabwo icyo naza kugenda ngambe na aba military prosecution. Ngirente mpitseyo icyitego cyanyu na nyine yifutamo mana mwenge kureba. Nanjye ngiye gushiramo umutsimbo kugira ngo icyifuzo cyanyu gishizeyo nuko kare bamubabarire.